Rimwe na rimwe hari igihe uhura n'umuntu utishoboye akagusaba ubufasha. Iteka ryose nuhura n'umukene w'umusabirizi, ugasanga ufite igiceri kimwe wateganyije gutura mu rusengero maze ukakimwima ukakijyana mu rusengero, nkubwije ukuri ayo maturo ni ikizira ku Mana. Mbere yuko ujya gutura mu rusengero, ubanza wite ku bakene ndetse n'abasabirizi bari iruhande rwawe.